azayireba n'ibihumbi 213 ari windi sirutiye cyane iyagirwaho n'ikibi cyose nziza niyo tuzajya kubumukiza baduhereye inanga nziza nshya ducurangane n'abamarayika niyo nziza kandi nta mwijima muri yo rwose iyo nziza tamubabaro tamuborogo iyo nziza kanywa k'umugezi w'ubugingo bari barebu wabapfiriye bakishimira ubwiza bwe bwinshi iyo nziza kandi nta mwijima muri yo rwose iyo niwe nziza tamubabaro tamuborogo iyo nziza banywa ku mugezi w'ubugingo kandi bareba uwabapfiriye bakishimira ubwiza bwe bwinshi iyo nziza nubwo ibyaha byacu bikabije kandi bigwiriye umukiza yaradupfiriye ngo tubikurweho nuko abizeye umukiza twese tuzatunganywa n'urupfurwe kandi nyuma tuzimana nawe iyo nziza nuko abizeye umukiza twese tuzatunganywa n'urupfurwe kandi nyuma tuzimana nawe iyo nziza banywa ku mugezi w'ubugingo kandi bareba uwabapfiriye bakishimira ubwiza bwe bwinshi iyo nziza. Haleluya. Amen. Reka twongere iyindi mu ndirimbo za Bukovu, indirimbo iri ku nomero ya 5 mu ndirimbo za Bukovu, zahabu na feza haziniokowe. Ishaka mu gakiza iva kuri 97. Zahabu na feza haziniokowe, hazina na mali hazipo Mungu, lakini kwa damu ya Yesu Mwokozi nimenunuliwa nipate uzuru, nimekombolewa pasipo mali, kwa neema nimeokoka, nimeigali kwa damu yake, nilipa deni langu. Dhahabu na fedha hazinilipi madeni makubwa ninayo kwa Mungu. Mwokozi alinilipa
mwingine. Nimekombolewa pasipo mali, pale wema nimeokoka. Nimeigani kwa damu yake, anilipa deni la wangu. Dhahabu na fedha haziufungui mlango wa kukaribia Mwenyezi, lakini kwa damu nimeifikia neema ya Mungu aliye mkuu. Nimekombolewa pasipo mali, wale wema nimeokoka. Ni bei ghali kwa damu yake, alilipa deni langu. Dhahabu na fedha zinifikishe nyumbani mwa Mungu niliye Masia, lakini kwa Bwana nimekombolewa. Kwa hiyo nitachukuliwa mbinguni. Nimekombolewa pasipo mali, kwa wema nimeokoka. Ni bei ghali kwa damu yake, alilipa deni langu. Dhahabu na fedha zinifikishe nyumbani mwa Mungu niliye Masia, lakini nimekombolewa kwa damu. Kwa hiyo nitachukuliwa mbinguni. Nimekombolewa pasipo mali, wale wema nimeokoka. Ni bei ghali kwa damu yake, alilipa deni langu. Narakishijweho sikungimari, umuntu narakishijweho yanyishuhiye ya myenda yose, yambiriyo marasoyeho. Ifeza nizawahabu ntabwo bibana, ngingururu rugeza kumana. Nyamara amaraso ya Yesu mukiza ashoboye kungenwa ibyaha. Narakijijwe sikubw'imari, umuntu narakijijwe yanyishuriye ya myenda yose, yambiriye maraso ye. Ifeza nizahabu ntabwo bibasha kungeza ku mana rwango n'ibyaha. Nyamara amaraso niyo natugujwe, niyo kimenyetso kingeza mu ijuru. Narakijijwe sikubw'imari, ubuntu narakijijwe yanyishuriye na myenda yose, yambiriye maraso ye. Haleluya. Amen, amena, amena. Barakoze. Yoke mubyuke mwentore zumame, mufate mu maboko intwaro za Yesu, mu nzira yo kunesha
tuyoborwa na Yesu, tujyane nawe iteka, aturwanya imibereho. Impanda ziravuze, impunzi mwitabe, ikamba ry'ubugingo, ingabire yanyu. Nimwangwa n'ababisha, mukomere murwane, mugire umwete mwinshi, mukine Satani. Mubyuke mutabare, mudashidikanya, ihagire usigara, mutumire Yesu, kandi muje mutwara intwaro zo kwizera, zizatuma munesha, mugire ibyishimo. Mubyuke vuba vuba, murwane mwihwema, mwizere izina ryera, niryo muneshesha. Nimurunga ku rugamba, mutahanye na Yesu, muzabona amahoro iteka mu ijuru. Nituva ku rugamba, dutahanye na Yesu, tuzabona amahoro iteka mu ijuru. Shindawa none tuhapa, takwisha siku moja, wapioiga vita leo, baada pumziko, na kila mshindaji atapokea taji na utukufu tele, karibu na mfalme. Na kila mshindaji atapokea taji na utukufu tele, karibu na mfalme. Haleluya. Haleluya. Ya, Imana imigisha. Ya,